Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Was-salatu was-salam al-atamman al-akmalan 'ala man bu'itha rahmatan lil 'alamin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam wa 'ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ikuzo nishimwe no gusingizwa bikwiye guharirwa Allah wenyine we watusezeranyije ko iherezo ryiza riri kuri babandi cyangwa se rizagira babandi bamutinye bakanamugandukira nk'uko bikwiye kandi ni iherezo ribi rizaba kuri babandi bihemukiye bakagomera Imana batibagiwe no kwihemukira ubwabo. Ndahamya kandi nta wundi ukwiye gusengwa mu kuri no gusingizwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Ndahamya ko intumwa yacu wadutumweho watwoherejeho kugira ngo adusobanurire amategeko ya Allah ariwe ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndahamya kandi intumwa y'Imana akaba n'umugaragu wayo. Amahoro n'imigisha bya Allah nibimusakareho ibihe byose ingoma zose we nabi we n'umuryango we n'urubyaro rwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira natwe turimo kugera ku munsi mperuka. Bayisilamu bavandimwe dukomeje isomo ryacu dusubukuye ikiganiro cyacu kuri amalul qulub ku bikorwa by'umutima. Iri jambo nkunze kurigarukaho kenshi ariko sinzi nk'abantu basobanukirwa n'icyo rishatse kuvuga. Ibikorwa by'umutima tugamije kuvuga ko ari ibikorwa bidakorwa n'ingingo z'umubiri zingizi tubona nko gusari ni igikorwa cy'umutima kibera ku mutima mbere na mbere, ariko noneho na za ngingo zanjye z'umubiri zikaza zishimangira bya bindi nari mfite ku mutima. Gufunga nuko nguko gufunga igisibo nabyo ni igikorwa nabanje kugirira umugambi ku mutima ushatse wanabyita ko nafunze ku mutima ariko bigashimangirwa na kwa kwiyiriza kwanjye sindya cyangwa se ngo nwe cyangwa se ngo mbonane n'uwo twashakanye. Ziriya ibada rero nk'iyo sala nk'iyo sadaka nk'iyo sawumu yewe nahija ni ibikorwa bigaragarira amaso bikorwa n'ingingo, naho twebwe ibyo turi kwibandaho ni bya bikorwa byo ku mutima, ni wa mugambi ikhlasi nakoreye ku mutima. Nicyo turi kuvuga, nibyo turi kuganiraho muri aka kanya. Nko kugira umugambi ni ibintu bitagaragarira amaso, ntakoresha intoki ngo ngize umugambi wo gukora igikorwa iki n'iki. Takwa gutinya Imana ni ibintu bitagaragarira amaso, niyo mpamvu abamenyi babyita kari ibadati lqulub ni ibikorwa bibera ku mutima, cyangwa se hari n'ababyita ibikorwa bya roho ni ibada za roho uko wabyita kose. Twe rero uyu munsi turaganira ku gikorwa cya gatatu nyuma y'uko tuganira kuri ikhlas tukayivimuzi tukayiganiraho mu buryo buhagije. Twaganiriye no kuri takwa, kugutinya Allah, gutinya ariko kurimo gukora ibikorwa byiza n'ibyo Imana yadutegetse amategeko ye tuyashyira mu bikorwa, ibyo nibyo byita takwa. Hano isomo ryacu ry'uyu munsi riraganira na kugifitanya isano n'iyo takwa twavuze ubushize, ariko bitandukanye mu rurimi rw'icyarabu uretse ko ikinyarwanda cyacu gikennye hari ubwo tubura uko tubishyira mu kinyarwanda, bimwe tukabyita bimwe cyangwa se inyito imwe ikaba yavuga ibintu bibiri byenda kugirana isano. Ikintu bita al-khaufu, al-khaufu ni nko kugira igihunga mu kinyarwanda, ni nko kugira amacyenga, ni nko kubanza gushishoza mbere y'uko nkora igikorwa, kubera ko wenda mvuga nti iki ngiki ngiye gukora sinzi niba Imana ikishimira, sinzi niba itakishimira, nkagira ya khaufu. Umuntu akuzaniye urugero byo kurya ati karibu turye, ukabanza kugira amakenga uti ariko se ibi biryo bivuye hehe, ni wowe ni kanaka, ubonye amafaranga yaguye ahantu, ubonye telefone aho wari ugiye gutawariza ukabona telefone, ukabanza muri wowe kugira amakenga uvuga uti iyi telefone ni yandi, wenda nyirayo yaba ari hafi ahari kundeba, wenda yaba yayibagiwe, wenda mbese ukibaza nk'ibi bibazo birenze kimwe kuri icyo kintu mbere y'uko ujya gukora icyo gikorwa. Ibyo rero nibyo byitwa khaufu,
ariko rimwe na rimwe tuburira ikinyarwanda tukabyita gutinya, ariko nu gutinya gutandukanye no kwambere twaganiriyeho mu biganiro bibiri byabanje. Khaufu rero babyita kari abamenyi bacu mu kwisobanura baravuga ngo huwa dhur nu kugira igihunga, kugira amacyenga. Niwumve ko wiraye ibintu byose ukora Imana ibikunda cyangwa se ibyakira, wowe muri wowe ukabanza kwibaza ibibazo nk'ibyo ngibyo uvuga utari ko ubundi iswala nyagasani arayakira, ubundi mba nayitunganyije nk'uko bikwiye. Ibyo nibyo bita al-khawfu, uko gutinya no kutirara. Abamenyi mu gusobanura none baravuze ngo huwa tawaqqu'u hululi makruh, no guteganya ko hashobora kubaho ikintu utishimiye, ingaruka z'ikintu ugiye gukora kuba habaho ingaruka zitari nziza udakunze zakubaho kubera igikorwa wakoze, au fawati mahbub, cyangwa se ugatinya ko icyo wari ukunze wakibura. Allah nanyakirira iswala azankorera ibi, nge nkagira impungenge ko iswala yanjye itakakirwa kubera wenda ko hari ibyo ntateganyije. Iki kintu rero ni ingenzi kuko kirafasha muri ibada, igihe cyose gifasha umuntu guhora yisuzuma. Nubwo twava muri ibada tukajya no mu bindi bikorwa, tukajya mu mishinga yacu ya buri munsi, tukajya muri business za buri munsi, hari ibibazo ubukwiye kwibaza bikagufasha mu cyitwa self control, kwisuzuma, kwigenzura intambwe ntera ibyo nkora niba koko biri ku murongo uboneye. Ibyo rero ni igikorwa mu bikorwa by'umutima kitagaragarira amaso. Allah yavuze ko iyi khawf, uku gutinya, uku kugira amakenga, kuri mu bintu biranga abantu akunda, abantu batirara, abantu bumva ko wenda hari ubwo ibyo bakora Allah atabyakira. Dufashe urugero, Allah subhanahu wa ta'ala muri surati Fatir aravuga ati innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama innallaha azizun ghafur, surati Fatir aya 28. Allah aragira ati mu byukuri babandi bagira amakenga kubya Allah bagatinya Imana batirara mu bagaragu ba Allah ntabandi uretse abamenyi. Kuko umuntu ugira amakenga nk'ayo agira amakenga kubyazi. Umumenyi rero niwe wa mbere ukwiye kurangwa n'iki kintu cyo kugira amakenga, cyo gutinya kuba yagirwaho n'ibyo atishimiye cyangwa se akabura ibyo yarakunze kubera impamvu runaka ibimugaragariza. Allah rero muri uyu murongo ati mu by'ukuri babandi bagira amakenga ku mategeko ya Allah mu bagaragu be kurusha abandi n'abamenyi. Mu by'ukuri Allah niwe nyir'icyubahiro gihambaye, akaba ari nawe nyir'imbabazi. Bityo dushingiye kuri ibyo biratugaragarira ko kugira amakenga bidakora muri ibada gusa mu bintu bizatugeza kwa Allah no ku munsi w'imperuka, ahubwo yanakora no mu bindi byacu bisanzwe by'ubu buzima muri iyi si ndetse n'ibindi bitandukanye. Al-khashya, iri jambo rya kabiri tubonye rya khashya muri surati Fatir naryo rifitanye isano n'ijambo khawf, byose ni ukugira amakenga, gutinya, kubanza, kwisuzuma nk'uko twabibonye. Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi n'umwe mu bamenyi bacu bafite agaciro n'umwanya ukomeye, aratubwira ati al-khashya hiya khawfun mabniyun ala al-ilm bi'azamati man yukhsha wa kamali sultani. Kugira amakenga nk'uko kugomba gushingira ku bumenyi, kubera igitinyiro utinya afite, ugirira igihunga afite, no kubera ubwami bwe bwuzuye kandi butunganye. Uwa mbere twagirira igihunga ni Allah, dutinya ko hari ubwo wenda ibyo yadutegetse tutabyubahiriza nk'uko bikwiye. Khawf cyangwa se gutinya no kugira igihunga ni itegeko, turabitegetswe, Allah yarabidutegetse. Aratubwira ati innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, surati Ali Imran aya 175. Allah aravuga ati ibyo ngibyo mukora ni shaytani itinyisha abakunzi bayo kuba bakora ibikorwa
itera igihunga abayoboke bayo n'abakunzi bayo n'abakora ibikorwa shaitani yishimira ibyo byose ni shaitani bitera ariko Allah aratubwira ati fala takhafuhum abo bantu ntimukabatinye ibyo bintu ntimukabitinye wa khafunahum garije mutinya in kuntum mu'minin niba koko muri abemera byukuye twareba mu wundi murongo surati al-baqara mu murongo wa 40 ayiragira iti wa iya yafarhabun kandi ari nge mugirira igihunga cyangwa se ari nge mutinya undi murongo wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa surati al-a'raf aya 25 Allah naharagira ati kandi ujye usingiza nyagasani wawe uzirikane nyagasani wawe muri wowe umwicishije bugufi kandi ufite igihunga no kumutinya mundi murongo surati naziati umurongo wa 40 Allah ati wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa nawa wundi uzagira igihunga agatinya ubwo azaba ahagaritswe imbere ya nyagasani we akabuza umutima we gukurikira irari fa innal jannata hiya al ma'wa uwo nguwo iherezo rye ni mu ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala nindi mirongo itandukanye muri Qur'ani tutarondora muri aka kanya fal khawfu min Allah ta'ala bityo rero kugirira igihunga Allah gutinya Allah subhanahu wa ta'ala aslun 'azimun min usul ad-din nimwe mu misingi ihambaye y'idini yacu mu Islam fala yasihhu al-iman illa bihi ukwemera ko wari wese muri twe ntabwo kwatungana ntabwo kwakakirwa kwa Allah keretse afite igihunga nk'iki areba abanza kugira amacyenga mbere y'igikorwa icyo ari cyo cyose agiye gukora kugira ngo agitunganye kurushaho wahuwa aslu taqwa umundi ni nako gutinya imana bya nyabyo wa rasul hikma no kugira ubushishozi n'ubugenge mu bintu bikwiye kuranga umuntu yaqul hasan rahimahullah umumenyi al-hasan ndibwira kawuri al-hasan al-basri aratubwira ati innal mu'mina mubyukuri umwemera mana jamaa ihsanan wa khashya akusanya hagati y'ibintu bibiri hagati yo kubakora ibikorwa byiza ariko akagira n'amakenga kubyo agiye gukora byose kugira ngo arebe niba byishimirwa na Allah cyangwa se bitamushimisha wa innal munafiqa ariko indyarya jamaa isa'atan wa amna indyarya yo ikusanya hagati y'ibintu bibiri ikusanya hagati yo gukora ibikorwa bibi wa amnan no kwirara no kumva nzaba nicuza ku mana ubundi si imana yampana bimeze gutyo ubundi si imana yabimpora iki ibintu nk'ibyo byo kwirara cyangwa se nzaba nicuza ugasanga ari mu bantu bakereza ibintu reka twirira ubuzima nicyo gihe cyacu ibyo byose ni ukwirara no kutagira ya khaufu ya makenga kuri Allah utinya ko hari ubwo urupfu rwakugeraho isaha n'isaha rutwara abantu tukabibona wowe ntugira ayo makenga buryo bufite ikimenyetso kiranga indyarya Ibn al-Qayyim nawe n'umwe mu bamenyi bacu rahimatullahi alayhi akaba n'umunyeshuri wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimatullahi alayhi nawe aratubwira ati manzilatul khawfi hiya min ajalli manazil at-tariq uru rwego niki kiciro cyo kugira igihunga no gutinya mbere yuko utera intambwe ujya gukora igikorwa icyo ari cyo cyose kiri mu bintu by'ingenzi bigaragaza umuntu uri ku murongo wa nyawo ugana kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa anfa'iha lil qalb ni nacyo gifasha kigira umumaro imitima yacu wa hiya fardun ala kulli ahadin kandi ni tegeko ku wari we wese mu bayisilamu khawf cyangwa se iki gihunga turi kuvuga gifite mwanya ki mu bayisilamu no mu mategeko ya isilamu umwanya wa khawf ni umwanya uhambaye nk'uko Allah mu murongo twahereho muri surati Fatir abigaragaza innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama mu byukuri abagirira igihunga abatinya Allah mu bagaragu be kuruta abandi n'abamenyi bivuze ngo mu bimenyetso bigaragaza umumenyi nyawe nuko aba narangwa no gutinya Allah subhanahu wa ta'ala kubw'iyo mpamvu intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam
yunganira uyu murongo wa Qur'ani wo muri surati Fatir tumaze gusoma yaravuze ati inni la atqakum lillahi wa akhshakum lahu hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim aratubwira ati mu byukuri ninjye ubarusha gutinya imana kandi no kumugirira igihunga ninjye ubarusha kumenya imana nkanabarusha no kuyitinya no kuyigirira igihunga nkuko hadith bivuga Nanone ikindi twavuga nuko gutinya Allah muri buriya buryo tumaze gusobanura cyane cyane aho umuntu abari wenyine nta muntu mureba biri mu bintu Allah agaciro intumwa ye yahaye agaciro kuruta ibindi byose Allah latubwira ati ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in minas-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lamallahu man yakhafuhu bil-ghaib فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا مبمي لا. نجاساني بجانزي بكونزا زابا جرا جزا كوشاري تشوشوز. جابا نو مغوهيغا كوانيو. Kugera ku kintu mushobora kuba mwafati ku muhigo mwafatisha intoki zanyu Allah zakibageragereresha ababuze kuba mwaki mwagihiga liya'lam Allah kugira ngo Allah menye man yakhafuhu bil ghaib umutinya ugira igihunga ku mategeko ye nta wumureba yihishe faman i'tada ba'da dhalik kandi uzarengera nyuma yaho falahu azabun alim uwo nguwo afite ibihano bihambaye iyi ni aya dusanga muri surati al-maida umurongo wayo wa 94 Allah nanone aragira ati إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم سورة ياسين مرونغوا تشومي ناريم الله تي مبجكوري ووبوري رواوند كوري كرا كوموري ركواوي كاندك نتين يكجيري رجيهونغا الله نرموه أريوه نينا تغمي جغوكوري رماسو يبانو بيرتو مهين هرونزي زيوكو Allah azamubabarira kandi akamuhemba ingororano zihebuje. Turimukira ku kintu bita aqsamun nas fil khawfi min Allah. Abantu ntago bari ku rwego rumwe kubijyanye no kugira iki gihunga turi kuvuga kubijyanye no gutinya Allah turi kuvuga abantu ntabwo turi ku rwego rumwe kandi koko ni nako kuri turimo inzego zitandukanye turimo ibyiciro bitandukanye ikiciro cya mbere السابقون المقربون نابانو با جيرا ما چينغا كوچاري چو چو سبا كون همگي ياري يو سبا جيه گوتير كوچاري چو چو سبا جيه گوكور موكو اجيرا ايجي هونغا كورو جيرا تواتانغا نرگو يبجو جيه كورجا اتازا هو بيفوية اينيا مواسانغا مروغو زيهية چانغو ساماچي هية اتازي نالا مفرانغا واسيزو كوي يغورا مبرا يكو يشيرا مكانغو كابازا مدامو تاريكو كون هاگو سيجيا مفرانغا اي ساماچي ويغوزيكي nicyo gihunga niyo khaufu turi kuvuga hano hari abantu rero ibyabo byose imvuga giye kuvuga abanza kuvuga ati ah imana irayakirite ese si jambo ribi ryakomeretsa mugenzi wanje ese imana ya abamarayika bashinzwe kwandika ibyiza nkora nabandika ibibi nkora ubu koko rirandikwa nande nimvugira ijambo nese ni marayika w'ibyiza cyangwa ni ibibi igikorwa ngiye gukora Allah aracyaki aragifata ati ibyo byose ukagira igihunga muri wowe no gutinya muri wowe utinya ko Allah atakwishimira mu byukuri abo bantu rero bitwa sabiqun almuqarrabun abo nibo baza kwibanze baza kwikubitiro wahumul ladhina hamalahumul khawf min Allah ta'ala ala almusara'ati fil khairati wattaqarrubi ila Allah ta'ala bil fara'id wan nawafil wal wara' wajtinab al muharramat wash shubuhat aba baza kwikubitiro niba abandi kwa gutinya kwabo Allah byabahaye imbaraga zo kwihutira gukora ibikorwa byiza no kwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala bakora bashyira mu ngira amategeko ye banakora ibikorwa by'umugereka batinya banagendera kure ibyo yabaziririje n'ibindi byo byose bishobora kuba byabagusha muri ibyo Imana yabaziririje Allah bavuga ibigwi muri surati al-mu'minun aya zigera kurenye aya 57 kugera ku ya 61 Allah ati
innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khayrati wa hum laha sabiqun. Allati nababandi mu byukuri babandi bagirira igihunga amategeko ya Allah bagatinya nyagasani wabo bakicisha bugufi bakaba ari nababandi ku mirongo ye bemera batagimpaka bakaba ari babandi batabangikanya nyagasani wabo n'ikindi cyaricyo cyose bakaba ari nababandi bitanga mu byo twabahaye bafite ugutinya n'igihunga mu mitima yabo ko bazagarurwa kwa nyagasani wabo ulaika yusari'una fil khayrat abo nibo barushanwa mu gukora ibikorwa byiza wahum laha sabiqun kandi bakabitanguranwaho mu gukora ibyo bikorwa byiza iki nicyo cyiciro cya mbere cy'abantu no gutinya Allah no kumugire no kugira igihunga cy'amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala icyiciro cya kabiri al muqtasidun n'abantu rimwe na rimwe baba bitwaye baba bafite iyo myifatire ariko bakaba badohoka ibinahum alladhina hamalahumul khawf min Allah ta'ala ala ijtinabil muharramat wa fi'lil wajibat fa ha'ula'i humul muttaqun al muqtasidun bonabwo ubu butwari niri bakwe mu gukora amategeko Allah yabategetse ntago barigira ariko baramutinya bakanitandukanya n'ibyababujije baka nagira amakenga kucyo bagiye gukora icyo cyo cyose aba rero bitwa batinyamana ariko babura ryabakwe babura wa muravo kugira ngo igihe cyose bajye bagenzura ibyo bakora ndetse n'ibyo bavuga igice cya gatatu al mufarritun adh-dhalimun li anfusihim min al-muslimin niba abandi badohoka ushatse wakita ko baguye bihemukiye muri twe mu bayisilamu barahari kandi nibo benshi nyagasana turinde kuba muri abo ngabo wahaula abo ngabo ma'hum aslul khawf min Allah ubusanzwe bafite gutinya Allah ku buryo uko gutinya gushobora kuba bwabo buzana ibyaha bikomeye ka shirkil akbar wa tikab naqid min nawaqid al islam wal imtina'i an ba'd al kaba'ir uko gutinya kwabo ubundi baragufite ku buryo birinda no kuba bagwa muri shirk cyangwa kuba bakora icyo cyo cyose cyangiza ubuyisilamu bwabo cyangwa se bakanirinda n'ibyaha bikuru lakinnahum ariko liqillati khawfihim min Allah ta'ala kuko gutinya kwabo Allah ari guke yartakibuna ba'd al-kaba'ir harubwo bagwa mu cyaha ugasanga yaje gusari ariko akaba yadohoka akaba yabeshye akaba yakiba akaba yasambana akaba yangwa n'inzoga ibi barahari banywa inzoga ariko ugasanga n'umusigiti rwose ari natayari kuba yarwanirira idini y'ubuyisilamu akanayiharanira cyangwa se akayishyigikira no guharanira ubuyisilamu rimwe na rimwe bakaba banadohoka kubahiriza amategeko ugasanga wenda iswali imuciyeho ariko kwa gutinya aragufite uyu nawe ntabwo ari mubi cyane nubwo ibyo akora bitari ku rwego rushimisha Allah ariko baracyafite kwa gutinya mbere fahaula abantu nkabo muznibun n'abanyamakosa n'abanyabyaha mustahiquna lil'azab biqadri ma waqa'u fihi min al-mukhalafa yewe nibihano bazahura nabyo bijyanye n'ibyaha bakoze no kurengera amategeko ya Allah bakoze wahum baquna fi da'irati al-islam kandi abanabo ntabwo tubakura mu buyisilamu n'abayisilamu tuzahura n'umuyisilamu yagiye mu kabari uvuge uti wowe wavuye mu idini yadohotse iryo tegeko yarirenzeho ryo kutanywa inzoga ariko ntago bimukura mu idini kereka igihe cyose yatangaje ko idini ayivuyemo abanyuma humul ghulatul mufarritun niba abandi noneho barengereye baguye utabwira isala utabwira itegeko ry'idini wahumul ladhina hamalahumul khawfu shadid ala naw'in min al-ya's abo bantu kenshi ushobora gusangamo n'abandi
usanga baradohotse baracitse intege mir rahmatillah faha ulai mudhnibuna ghulat abandabo nabanyamakosa ndetse bo barandarengereye fala yajuzu lil mu'min an yasa mir ruhillah bityo turababwira kumwemera mana bidakwiye ko yiheba impuhwe z'Imana n'imbabazi za Allah subhanahu wa ta'ala wala an yaqnata min rahmatihi cyangwa se ngabe yakiheba kumbabazi za Allah subhanahu wa ta'ala hari abantu muganira kakubwira ati atema jewe rwose umugabo yanyinjije idini ariko numusambanyi idini yanzanyemo nabonye atambera urugero rwiza jewe idini nyivuye mu gasanga umujitandi yawukuyemo ugasanga abandi genturanye na kwa kanaka haji yaranyambuye bityo idini nyisezeho oya ntagukwiye kwiheba ukwiye kubahiriza amategeko ya Allah nkuko yabikwiye kwitandiye ukabihozaho gusaruka bihozaho kukerega buriya n'umuntu mu bayisilamu yewe nanjye ubaganirira ndimo ushobora kugwa mu ikosa ntabwo ndi marayika ubuyisilamu rero ntuzaburebere kuri njye kuko ubuyisilamu buratunganye n'izi nyigisho tuvuga n'izi ubuyisilamu hari ubwo abantu tudohoka hari ubwo abantu dukora ibintu nk'uko bidakwiye hari ubwo dukora ibyaha hari ubwo dushobora no gukora ibyaha abantu batari biteze ko twakora ibi rero izi ni ibyiciro by'abantu ku bijyanye no kugira igihunga no kugutinya Allah subhanahu wa ta'ala n'uburyo batandukanye batari mu cyiciro kimwe turaganira nanone muri iri somo ryacu anwa'ul khawf uku gutinya kurimo amoko agera kuri atatu ariko ndayanyuramo nihuse kuko bigenda kugira nisano n'ibi byiciro tumaze kuvuga muri aka kanya icya mbere huwa al khawf min sakhtillahi ta'ala wal hirman min ridwani no gutinya ko Allah yakurakarira kugira amacyenga yuko icyo giye gukora cyaba kirakaza Allah ndetse akaba yandakwima kwishimirwa nawe n'imbabazi ze wa hadha huwa khawful muhibbin uku niko gutinya kuranga abakunzi nyabo ba Allah subhanahu wa ta'ala nimureka mbaho urugero umwana urugero kuba waba umusize ku rugo bijya bibaho kubana akavuga ati ngiye sinava mu rugo iwacu nta burenganzira bampaye urumva ko gusohoka kwe abihuje n'uburenganzira habwa n'ababyeyi kuryo ndamushuka ukavuga ati ndaguha inoti y'igihumbi ati none iwacu baje bakambura ndonde iwacu basanze iki kintu batazi mu rugo none iwacu nkererewe gutaha bikagenda gutya umwana nk'uwo urumva ko ibyo akora abihuza no kwishima kwa ababyeyi cyangwa se kurakazwa nabo yego hari abandi bana nabo ibyo batabyita twigendere ushobora no kuba waha nk'ikintu akagikora ntabwo bafite adatinya ababyeyi be aho bana rero aba bana bombi ntago bari ku rwego rumwe akenshi usanga bakunda ababyeyi babo akenshi usanga batinya gukora ikintu kuko batinya ko cyaharakaza ababyeyi akenshi usanga intambwe yose agiye gutera avuga ati ndabanza mbaze papa cyangwa se mbaze mama niba iki kintu ntacyo gitwaye ntabe yahite yifatira umwanzuro atabanje gukira ku munzani icyo kintu agiye gufataho umwanzuro uburyo ababyeyi be bacyakira no kugutinya Allah subhanahu wa ta'ala hari abantu bameze nk'abo bana badafite uburenganzira bwa Allah gukora icyo gikorwa batabanje gushyira ku munzani ngo barebe niba Allah kishimira cyangwa se kimubabaza abo ngabo bitwa al-muhibbin n'abakunzi ba Allah by'ukuri nk'uko wa mwana akunda ababyeyi be twari dutanzeho urugero mu kanya aba ngaba n'urwego ruhambaye n'urwego rw'abakunzi ba Allah by'ukuri tumaze kuvuga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu aratubwira ati khamsun ihfazuhun law rakibtumul ibla la anbaytumuhunna qabla an tudrikuhun ibintu bitanu nimubizirikana mukabyitwararika nubwo mwakurira ingamiya muzakomeza ibyo bintu mutarabifata icyambere la yakhafu al'abdu illa dhanba umuntatinya umugaragu nyawe ntatinya uretse icyaha yakora wala yarju illa rabba nta nundi aba yiringiye uretse nyagasani we subhanahu wa ta'ala ubwoko bwa kabiri al-khawfu min al-'adhabi ad-dunyawi wal-ukhrawi nugutinya ibihano bya Allah subhanahu wa ta'ala
bishobora kukubaho haba hano ku isi cyangwa se ku muzimperuka. Nkuko wa mwana twatanze urugero atinya ko ababyeyi be bamurakarira cyangwa bakababara cyangwa se bakamufatira ibihano kubera igikorwa yakoze cyangwa imvugo yavuze n'umugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala, nawe agira ayo makenga akavuga ati ibi ngiye gukora Allah arabyakira ati wa hadhal khawf ukugutinya mulazimu liqalbil mu'min nikujya gutandukanya gutandukana n'umutima w'umwemera mana qala Allah ta'ala Allah nyagasani subhanahu wa ta'ala agira ati mu kuvuga ibigo by'abemera mana walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun niba abandi batinye bihano bya nyagasani wabo naba abandi batinye bihano bya nyagasani wabo inna adhab rabbihim ghayru ma'mun nibizere ko ibihano bya Allah bitabageraho surati al-ma'arij murongo imirongo yawo ya 27:28 wa min dhalik nanone muri aha tukiri kuvuga anna kull ma'siyatin tu'ida 'alayha bil'anati llahi wa ghadabihi fahiya majalu khawfin 'azim nanone buri gikorwa kirakaza imana Allah yateganyirije umuvumo cyangwa se uburakari bwe iki nacyo abantu nkaba bakigendera kure bakagitinya wa kam min insanin nibangahe nabangahe mu bantu baqiya mu'azzaban sanawati min umri bisabab la'natin lu'inaha ala kabiratin 'amilaha hari abantu ubona bagenda ntagira umugisha mu byakora ugasanga igihe cyose cyakoze ntagira kucyo yifuzaga ugasanga ahashinze hose ntashinga aho yanitse ntiriva kubera rana umuvumo wa Allah subhanahu wa ta'ala umukurikirana umugendaho ugasanga ibyo akoze byose ntabwo ahirwa ibyo byose rero ibikorwa nk'ibyo byakugeza kuri ubwo rwego abatinyanwa by'ukuri babigendera kure bakabyirinda kuko baba batinya ko Allah yazabahana cyangwa se akabarakarira ubwoko bwa gatatu bwa khawfu ndetse wenda ari nabwo dusorezaho ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tuzakomeza ubutaha al khawfu min fawati thawab nugutinya ko waburi bihembo n'ingororano za Allah subhanahu wa ta'ala fa innal 'amila al mujtahida kubera ko ukora ibikorwa uharanira gukora ibikorwa nk'uko bikwiye yarju thamarata 'amali ntago abaharanira kuzakorera ubusa no kuruhira ubusa rebi ramazani zose wafunze ubwiyiriza ufite ibyo kurya byose bizaba impfa busugere kwa Allah ntugira na kimwe uhasanga reba amategeko witwararika reba gusari izinshuro zose usaruhira ubusa ube nk'abandi baruhira ubusa bityo rero ubukwiye gutinya ko waburi ibihembo by'ibyo bikorwa ukora bityo ukagira kwa gutinya muri wowe kandi ukaba wanatinya ko waba mu baruhiye ubusa nk'uko twabivuze fayakhsira ma kana yarjuhu min athawabi al'azim bika ugatinya ko wazabura bya bindi wakoreraga na ya mvune wagiraga ugamije kubona ibihembo bya Allah subhanahu wa ta'ala wala shay'a akhwafa 'inda as-salihin min ash-shirk nta nikintu abantu baharanira kugandukira Allah batinya kuruta ibindi nko kubangikanya nko kugwa mwibangikanya mana intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaravuze ati akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirk al-asghar mu bintu mbatinyira n'ubwo mwaba musari mukora ibikorwa byiza nibangikanya mana rito abasahaba baramubaza ati ryo bangikanya rito ni rihe ya rasulullah intumwa y'Imana irababwira ati ariya n'ugukorera ijisho udakoreye gushimisha Allah udakorera kwishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala ugakorera ishimwe ry'abantu ibyo byitwa ibangikanya mana rito kandi riri mu bizangiza ibikorwa wakoze byose igikorwa cyose wakoze cyaba ari ugusari cyaba ari ukwitanga utanga isadaka cyaba ari ugusiba hakaba harajemo ako kantu ko kuvuga ngo bandebe bambone banshime iryo nibangikanya mana rito kuko wambuye icyo gikorwa Allah wagikoreraga wowe uhitamo ishimwe ry'abantu niyo mpamvu abantu baharanira kugana kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu bintu batinya kwisonga hazamo nibangikanya mana mu moko yaryo yose uko yabameze li annahu muhbitul jami'il amal
kuko ryangiza ibikorwa byose umuntu yakora wala yu'fa amman irtakabahu mahma balagha min al-ilmi wal-ibada kandi ntabwo umuntu urwego n'urwego yageraho urwego rwose ntabwo azababarirwa iki cyaha kabone nubwo yaba yarakoze ibikorwa byiza bingana gute كيف جاء جندقته وقد قال الله تعالى لنبيه ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين سورة الزمر ومرنقوا يوامرنق تاندتو نغتان الله تي كان ديهو محمد تقوه شوري تنه شوري رباكو بانجيري جكو برا متبيب شبك بانجي كان يمانا نغتو چاني إبي كورقو بجابو بجوسي byaba imfabusa kandi bakaba mu banyagihombo ku munsi w'imperuka bivuze rero ngo ntuzirare ngo urasari ngo urafunga ngo uri mu basalihina bakora ibikorwa byiza nihaza mu kariya kantu gato cyane ko kubangikanya imana yewe nubwo utajya mu gusenga ibindi bitari imana ahubwo nako kantu gato gusa ko kuvuga ngo abantu banshime ibyo wakoze byose bizaba bibaye imfabusa waqala fi anbiya'ihi alayhi musallam نانو نسورة الأنعام ومرونغا ميرونغي نانو مناني الله فغا كو نمغزن بها نوزيبه أفغا تي ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون نيو با إيزو نمغزن بها نوز نيبو بيزا مبانو كرو تبان دي بوز نيو بي بيش أبقى باباق ومكوبان جي كان يمانا إبي كورغو بجابو بجوسن ناغا چيرو ناريكو بيها بجاريكو بيبا ينفابو سا كان دي نباجيري إيشو بزاح سارورا كموسي ميروك ni kuri risomo muri aya magambo dusorejeho isomo ryacu ry'uyu munsi tuzagaruka dusubukura tureba thamaratul khawfi min Allah inyungu n'amatunda yo gutinya Allah bitumarira iki iyo dufite gutinya nk'uku mu buzima bwacu bwa buri munsi hanyuma yaho tuzareba impamvu zatuma tugera kuri uko gutinya Imana tumaze kuvuga tugana no ku musozo wisomo ryacu kubushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala nyagasani subhanahu wa ta'ala tujirire neza aduhe kuba muri babandi bamugandukira ndetse bakora ibikorwa bagamije kuba ariwe bagirira igihunga bitondera ibyo bakora bagira amacyenga ku byo bakora bityo Allah atwakirira ibikorwa kandi ntibizaba imfabusa tuzabisarure ku munsi w'imperuka aqul qawli hadha وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.